Ariko ndabona agatotsi kamutwaye nta kibazo nta kibazo. Abana basinzira neza cyane rwose cyane tuza cyase. Nanjye agatotsi kari kantwaye neza neza ariko nta kibazo urakoze cyane murere kandi njye kumuryamisha nta kibazo. Kandi urakoze. Urakoze rwose agatotsi ko okumabona ay karibana cyane. Wena nta kibazo. Uya wakikomereza akazi kawe nta kibazo ndaje njye kumuryamisha. Icya gatatu no kwa Rusi wambwiye kutazasubirayo. Ariko beti nkubaza. Ubwo njyewe umbwiye kugenda numva umutima wanjye uri kaza. Ushaka kongera kujya kwiyahura. Nta handi ugiye ubwo. Aho najya ntabwo ari cyo kibazo Mare. Urumva aho najya sinahabwa. Kuko kitaba ikibazo beti ni hano gutwaye iki. Mare. Mana yanjye umuntu ufite ubwenge tekereza koko hagataho rero ntago byantungura sibyo no kuvuga ngo ntago byantungura kuba wenda ibyo byose byarabaye makosa yose yaragiye ibirebere kuri rwubitindaho kuko nyinda muzi tu ndamuzi ni inshuti yanjye ni umuntu dusa nkaho nyine turabavandimwe ariko ubugome bwe bwonyine ntago bwatuma twongera kuba bavandimwe ahubwo ngire kadahari kanigendere ntamenye ko nageze hano niba ari no munzu bayi ataza kunyikandira nkahita nipfira kada mutinya kubi nubwo muvandimwe wawe mana si ukumuserereza Beti. Ya Beti ma chéri. Beti. Sho wanyu vishe bo. Beti. Beti, ndagukumbuye rwose mpagara. Twizwi nkoraho. Beti, nukwanyanze. Niye cyari gishize tutabonana tutanavugana rwose ntunampobe nshaka kuguhobera. Bikansa byawe se birimo zahabu. Biti. Ni ukusiga ute? Imico mibi koko Beti wayigiye he? Ntabwo ukinkunda Beti? Toni, waranyigishije. Nta n'urukumbuzi. Beti mbabarira. Ndakwinginze. Beti ndakwinginze mbabarira. Mbabarira basi ndagupfukamiye Beti. Mbabarira ndagupfukamiye. Please. Mbabarira ndakwinginze. Ngusabye imbabazi basi ngusabye imbabazi z'ibintu byose nakoze naraguhemukiye n'ukuri mbabarira shawa mbabarira ndabizi biti gupfuka mu muhanda koko abantu bashungereye batya biti wambabariye koko uko kongiye kubiciro ry'imigani ibintu byose wakoze nta nubwo ukwiye kubabarirwa wowe narahemutse ndabizi biti nta nubwo ukwiye kubabarirwa umva Nese wambabariye mpa mahirwe ya nyuma basi ndakwinjiza. Ngerageza gusibana numero zawe muri telefone. Basi nazo njya kugira ikintu cy'impuzana. Beti wambabariye, Beti ndakwinjiza mbabarira. Ariko sinzi uburyo zo njya kugarukamo. Ugira gutyo ukagira ama telefone hirya. Beti, Beti nagushaka kukubura. Beti mbabarira nagushaka kukubura. Beti mbabarira, Beti ndakuririye mbabarira nagushaka kukubura. Beti mbabarira. Beti nicuza, nicuza ibi byose nagukoreye Beti. Bari wicuza se? Usanze ko ibi byose bizaba. Oh God. Beti mbabarira ndakwinginze. Mbabarira ndagupfukamiye Beti. Ubundi niki wari umpamagariye? Beti. Nsabye guhura nawe niki wari umpamagariye? Ndagukunda Beti. Ni ukuri naricujije kandi narihannye. Mbabarira ndakwinginze. Nukuru ushatse wangira imbabazi Beti. Mana nacumuye iki Beti wambabariye Beti mbabarira. Umutima mwiza ufite se. Iki cyiza wangira se cyane bahwiruka. Mana umpe gukomera umutima. Beti ndagukunda. Aho uzajya hose uzazirikane ko ngukunda. Amarirundijije ndabizi ko nawe uzabyicuza
sha ntacyo neze kwicuza nta nubwo nzicuza kuba ntari ntakiri kumwe beto umutima wanje warahindutse ntago nkimeze nkuko nari meze ba ntago ntago wanahinduka mu buzima bwawe reka nongere guhamagara ikindi gihe mfite umutima ukomeye give me kiss fana hitwe bimwe byawe Thank you. Mana we. Ibi ni nje wabyikoreye. Mana wambabariye koko. Sinzi biri kumbaho. Mana we. Nongeye kubona amahirwe ntabwo nayitesha Sorry God Mpamvu ngiye nguhamagaye mba ngira ngo tuganire kandi kubera ko ndabizi neza ko wenda wihanganije ijambo ngiye gukoresha ko ari nka wenda ngurura amajwi yanjye kubera ko kenshi ngewe Iyo nshaka kugira ikintu mbwira fofo ntabashe kunyumva nta handi mba ngomba kubicisha sibyo wowe kugira ngo umane wajyumba bareye ko kare kugumbira ese tuba twabuze ibyo tuganira ku nk'abantu babagabo kuki uhora umbaza ibya fofo fofo ko yuzi ko yashatse mu ngabo ari kumwe na William kuki umbaze mane ibya fofo no kubera Impamvu mba mbikubwira kubijyanye na fofo nyine nuko atabasha kunyumva nkuko mbi kandi ndabizi neza ko iyo mbikubwiye wowe kubera kumva uragenda kabimubwira akagira gute bikabasha kuba byanyura mu byacya mu buryo icyo rero nshaka gukubwira kuri Florence France naramubwiye ariko France nge mba mbona afunze umutwe ntabwo akunda ubuzima bwe n'ubwo akunda kwishakira amahoro n'umutekano se hari ikindi kibazo cyane France urabona namwatse amafaranga kuko umusaza ararwaye ameze nabi mwaka amafaranga yo kugira ngo umusaza yifashishe Florence kubyumva ntaga byumva amafaranga arayankira akambwira ngo ntayafite kandi mu byukuri ntago byashoboka ko mwari uri ya rugo mugaba uri ya majya state ajya muri America ajya he ntago byashoboka ko yabura amafaranga iyo nkubwira n'ukuri nawe uri guseka uri urashinyika kandi uganda uziko ntago bimbabashe none sereka nkubaze Kunzi ko mwagiranye amasezerano yuko azajya amuha 30,000 Kunzi ko yavuye hari yamuhaye 2,000 hajya ni 200 ni 200 ngaye 200 urumva yahuye n'ibibazo by'uburwayi umuri kumusaba urumva mudashaka kumugura nyine banza umva yahuye n'ibibazo by'uburwayi amaze guhura n'ibibazo by'uburwayi biba ngombwa ko none se ibibazo by'uburwayi ibyo bintu biramureba Byako byagakwiye kumureba guko inshuti uyimenya iyo yageze mu byago cyangwa se yahuye n'ikibazo nibwo umenye ngo uyu muntu ni inshuti None se Florence ni inshuti yanyu cyangwa se nge mbona atari inshuti yanyu ahubwo mbona ari umwanzi wanyu kuko icyambere cyo mwamukuyemo amafaranga ntabwo ari inshuti yanyu ahubwo reka nkwereke murenzi reka tujye tuvukisha ukuri tubeho tube abantu abanyakuri Ese ko muri kumusaba amafaranga kandi uzi ko Florence yirirwa mu rugo ayo mafaranga yayaguraye. Oya, oya, dewo subizaho. Iryo jambo rireke. Ntabwo ushobora kuba mu rugo ngo uyoberwe ku rugo rugo rufite ikintu. Oya. Icyo kintu cyo cyitondere. Kandi nakubwiye jyureka kuvugira umuntu ahubwo nge mba ngutumye ngo ugende ahubwo bimubwire wenda wowe nago hakanira. Nibwo nzamenya koko wenda ko nta mafaranga uko nge wakunda kumpakanira ikindi reka nkubwire umusaza nono yakaniye yavuze ngo twaravuganye arambwira ngo umva nkubwire nimba adashaka kuma amafaranga ngo ankore mu kibazo mfite cy'uburwayi akaba agira ngo abari nge ukemura ibibazo bye gusa ibyanjye nanjye kugeza ubwo nshobora kuba nabura ubuzima uti nzandara nishaka ngende nikurura
uzajya kumva umve nageze nyabugogo utyande nshobora gutasobanukirwa neza ariko ugomba kuhanjyana ku buryo nzagenda nkabituraho we n'umugabo we byose ngatambishye hanze cyane nkurikije ibintu wowe na papa wawe muri mu mani wagirango mwabonye ahantu ari banki mani nabo no muri banki nago winjira muri banki ufata amafaranga uko wishaka urwayi bubaho deho none si uburwayi niba bubaho ibyo biramureba Murano neza papa. Bitashaka. Amakuru. Aho naho sa biragenda. Ah, biragenda nabonye magera mahoro. Yego. Eh amakuru za. Tweturaho nta kibazo. Yego. Eh twa neza mu cyabo cyacu. Yego. Eh oh, ikaragenda neza. Imvura irahari. Yego. Hey papa. Oui. Eh, najya nkusuhuza ariko byari ningenze kugira ngo nkuvugishe. Eh, none se mwebwe muje gutesha wowe na mukuru wawe muraho. Ewe, turaho se ewe. Nagari byiza cyane. Nagari byiza cyane. Ewe, kere kubaye uhigirewe na mama. Papa urabizi ko najya nago se na buriya rero nago njya nkunda kuvuga ibintu byinshi ku muvandimwe cyane ko banirinda ikintu buranirinda ibintu byashyushyuri ku buryo bwo kuvuga ngo mbananga wa muntu wambwira ngo gwe no subire mu byo wavuze ariko hagataho mba papa uko ngano ko ngiye kuvuga ngo ngiye kuvuga ku bya mukuru wanje nasa nkaho ngiye guteranya ahubwo reka nkwisabira ikintu murabizi ko nagiye kenshi we na mama mbasaba kenshi ngo muze musure grafere wanje hano mu mujyi ariko please ndabinginze nimusha mumbabare mufata umwanya ibyo kuvuga ngo ihinga nagiye umuntu atazahinga nagiye imvura itazagwa Yego nyine ndabyumva papa. Ariko mva umve ko byageze noneho hahandi birenze urugero. Kandi nzi neza ko nimuza niyo mwaharara rimwe. Muzavuga ati muzabona byinshi bitandukanye nibyo grafere wanjye wenda yabahamagaye ku ruhande tutari kumwe cyangwa se n'ikindi gihe tutari kumwe muba mubona ko bihabanye n'ibyo ababwira. Sechibi wei, warame muchi yei. Narimba yo nuje, numurjango wanche. Naruba waga, umurjango wanche. Warashe uransenya, urandimbu ye. Umujyo Movie Production yabazanye filime nziza cyane, Ghetto High School. Ni seri ivuga ku banyeshuri abakobwa n'abahungu aho biyemeje kujya kuba muri ghetto aho kuba mu kigo nk'abandi. Kagurugero urwabe twishyura 1992 muri interinambere sibyo ubu ngubu burijeho 5 mwishyura 95 ghetto ariye nibura amafaranga waza winjiza waza wishyura ghetto nibura ni 1100 susikaraje 95 Ibi byose biri gukorwa mu ibanga rikomeye aho ababyeyi baba banyeshuri bazi ko bari kwiga mu kigo. Deje se no como se que? Arame gufata muziki. Babu cha no shaka wapchine. Kwifata byanze. Sa 9 nibaza n'ijoro. Leta mikuru. Sa 9. Sa 9 ndahita nkutera kabipe turi kwa nyine kwa je ukuntu nta muntu umwe umenye kumbyagenza. Batangiye kwishora mu ngeso mbi. Kurikira iyi filme kuko irimo isomo rikomeye cyane iri guca kuri channel bita Umucyo Movie ntiragera kure kuko ubu tuvugana hamaze kujyaho episode ebyiri gusa